tode kukumunda ume akasimuka goba kagu kwachina la ego nabantu wacu barabizi niki urimo kunywa niki kiri muri icyo kirahure kino kirahure harimo iki nje kubera ko umuho gwanje wari gwasaraye na amazi gashushe nasutse isanibo bampamagara isani yuboye You very know my people out there. Yeah, they call me a good bad boy shot, I call a believer champion. Little baddies, little connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the ex of a ganza. My number one rapid test boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shot number one baddies. Inyogoye. Yola. Inyogoye. Yola. Yugamu. Yola. Yugamu. Yola. Kina kira una kula kula ikiganza change. Tuka uge. Unete nzogejo. Bitenje gusuri chana musenda. Niwane. Chochana niwane. Aha. Amenyoge niwane. Aha. Iminwaze niwane. Aha. Amatako niwane. Aha. Kumatae niwaneza. Ote Teresa shuti ote. Anja na futi kino kira o. Teresa sheri o Teresa ote. Oh Teresa, yo Teresa, ote o Teresa jota. Yeah. Bagi sama gue haru monuna aja nje wisani boy. Nyokoi. Rumunu na ita nyongo beza kano kai. Wabataje none. Awe yungaya. Aiku yumose. Awe yungaya. Prana jumunu wangi nkutakunda niki. Awe ita ngaiza. Na ita nkutakunda. Nidibaneza. Iku. Abataje none ntabwo bazibyaba ariko uyu mwaka habaye ibitanga abikigari ntabwo bazibyaba ariko uyu mwaka habaye ibitanga ni wowe mubyeyi mwiza tengamara ni wowe mubyeyi mwiza tengamara u Rwanda rugizuka ni wowe muzehe wacu tengamara ni wowe muzehe wacu tengamara tengamara ya man isa new boy niwe turi kumwe kuri Yago TV show ndabizi ko mwarimu mukumbuye iyi duo yanjye na Isa new boy Isa suza ku bantu bawe tuti zanjye nubwo ari kunywa amazi gatazanye ifura ariko matiyoga bari gukama ndabirurenge ariko ni kurera amatagi inka gabagera de sibyo bari abantu banga inka n'igihugu ariko banga n'igihugu cyancu bakanga n'abagituye kanje bari kumva ziki ndabakumbanya ndagapfuka ari umuntu wanga papa wanjye agahiza ushobora kuvuga utavugira hejuru wabishobora ra akaza ntabwo nanjye garayunguruta akonje suruko umuntu ujanga papa wanjye Isa ushobora kuvuga utavugira hejuru wabishobora namazi garayombaga cyane nagaskwenje Isa nari ngukumbuye sana ariko maze iminsi ndimo guca mu bihe bigoye ubwo ndagira ngo rero tubwire nawe ngo byakugezeho ngo ibyacano ubu none wiyicayeho ibaze ko wiceye ku ntebe ariko wiceye no kuri cano ubu wiceye kuri Yago TV wiceye he aho wiceye ni he niceye ku ntebe ariko ino ntebe
harabo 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 takisukuchi inande bari kibombe kirimo umusuzi gwanje kiraba twitse tabasuriye nakapfusha rwa kosha ntu wanga gihugu n'abagi igikano rero nicyo gushima ubu tuje mu gushima ko cano yagarutse agamata ntigagiye kutokozwa n'aba bantu uzaba bantu umuntu wakwibye radio yawe araka ayahe mata agana pfundiki ese na mata dude ngo umuntu wanyibye radio igo iyihe radio yawe iyihe y'umugisha iyihe nyine kuri gwa mugezi gutembaga amazi gajyoshe nyine radio yanjye yitwa gute ya goti vision niyo radio yanjye wow jewe barampamagaye barambwira bati do izanibo takintu cha papa wakihari zandirimbo zanyu zazindiso kwa mama za muziki jana nyakuba wa perezida barazibye ndiye ndisubiramo ati barazijanye zose tariko wanga nkanigihu tinsubirira tinyerekani wane ati ni wane yo ntayo ntiwayibona tumbwira ikintu cyasigaye ikintu cyasigaye ngo n'utuntu dutoya cyane ngo bayise n'irindi zina ariko papa ibyo bibagaho barabikoze ariko wabikoze baramufashe wabikoze baramufashe yisa arakagundigwa none se bakikubwira inkuru rero wahise ubyakira gute bakikubwira ko cano yavuyeho n'amata nzaje ndawanzaje ndagatwikira amatendaje ndaguzaje ndagorosa da tude kuko umuntu awumeka agasumuka ngo bakagwa kwa kinara ego n'abantu iwacu barabizi oh bo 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 ariko ashumva tugatwara ngo nasionari baje baba ego ka ego Papanje. No se isa. Yola. Umeze neza? Ni wane? Umeze fresh? Chane. Inkuru zakugezaho nyine zari inkuru zimeze gute? Ababikubwiraga bari bandese. Bakubwiraga ngo ukikwanze. Wabimenye ryari? Ubundi wabimenye ryari we ko cano yavuyeho? Sibo kwangiraga iki? Aba bantu kunja mbona ko rero kugira ngo uhite papa wanje uri umuntu w'umusorora agapfusharuka. Utrazana n'umugore Nese nugweri Ikintu kije kimbabaza ku mutima gwanje no kumushaha gwanje ni ikintu kimwe nugweri cyubunize unyita papa wawe kandi impamvu kwitaga papa wanje nuko ujwa abandi byo kujya bashonge hari gihe tujanaga mu modoka singiye kimwe ruderengere ngiye pe kabona uhayaye abana bashonje nkabona ubahaye amafaranga kabona ukababwira uti hari umunsi gwashize go kuri Noheli urabwira uti yemwe bamwariye batirekada uri kumva twari turi ku mwana umuhanda twaciyemo mbona ndi kumanuka ngazamuka nkongera nkimujungushura nkabona ndi guca umugara asigaye kavuga ikatata ikatata twabona mvuye mu roho kabona urahagaze diza umuhanda gumeze nko urukumwe ku buryo nanjye ubwanjye nahagarara ku bunongero nkumva nahita mpanuka no hasi ngupfa ukaba ndasandaye urukumva nje ni kintu ndi kukubwira nje nibone n'amaso ganje kumva baje ari abana batatu sinari mpari reba ahantu bacuruzaga icyo kunywa urukumva kahano ahantu binjiriraga hari uruzitiro gwamabati nagiye kumva mbanura paritsi mbona abana bato baje ngo umeze gute ku mutima gwawe batidi wadete warabwiye uti uranywa iki uragi iki umwe yarakubwiye ngo aragi ibintu bitandukanye
icyo kunywa arabaje ngo aranywe iki ahita akubwira ati ni Fanta bose barakubwiye ngo baranywa Fanta buri wose ava abaza icyarajya ngo amafaranga wabahaye mana we ndetse nicyo gituma unyita papa wawe yego ntabwo byumvikana subhanallah ntabwo byumvikana jewe twari turi kumwe icyo gihari kuri noheli n'ibyo bituma unyita papa wawe gute urumva byumvikana ibyo bintu uri murabeshya oya ara subhana ndebe sinja mbeshu sibyo abantu bataje bagira urukundo banki nk'igihugu tubwira ukuntu rero inkuru ikigeraho wayisumera ko cano yavuyeho jewe naravuze indi ni babandi badakunda amatara n'imihanda perezida yazanye nico niko isa ntekereza tine babantu bakundanaga no n'ibiti izisa nago abakantu wabo karetse tukabanza tugakora ikiganiro hanyuma ukaza kukanywa nyuma wabo gateretse hari ikibazo ra nanyweshigikira uri kirekire pacho wanje papa wanje gifitanaga kunene rafataga nkaguca urukumva ikica kano ni gatonya ndikagiye kunshika kagwasika kiburungushu nagoze gafatishije agatambaro kumweru derengere nge nakubwiye ngo ntiwaburetse kunywa akantu tukabanza tugasoza ikiganiro nta kantu nanyweye nanjye ntago nakubwiye ko wanyweye akantu navuze ngo nta kuntu waba witonze akantu kaba gateretse hasi tugakora ikiganiro hanyuma ikiganiro cyarangira ugakomeza ukakanywa Nikora ntsaba imana ngavuga inti imana ntuzagire bari abantu bahumekera muri iki kirahure. Icanje ni chapa kwa n'icuti zacu. Uzantereka imbere ibirahure bitatu. Ngewe nari nkubajije. Yego ngo ntago watereka karahure tukabanza tugakora ikiganiro kikarangira hanyuma tugakomeza. Unyuma ukaza gukomeza kunywa akantu kawe. Byakunda. Papa wanje. Inzoga zo nzazinywa. Hashize nk'iminsi ibiri. Changa gumu ubwo suri muranywa iki akakandu sigato kano karahuri iwacu mucaro vango kano ka ya da kubaje nguri muranywa gaki wowe uri muranywa iki nagize ngo uce kunywa kano karahuri ko imana imbe hafi ndabwo nuburasubiza ikibazo nakubajije ngo urimo uranywa iki ni iki urimo kunywa ndi kunywa ku manzi gamos mos umuntu wese imana yaremye azanywa ku mazi ga mose fushano kana naga fushano twagano ndite gato ndite gato yego bimura kwa ku mazi yande ga mose papa nge nabwo nakubeje amazi ga ngose ga mose yuganyweye ushiraga umunaniro okay amazi ya mose yamwe okay ayo niyo mazi urimo kunywa yego Inzoga nguzaze ngo nyuma y'igihe kingana iki? Ahubwo urebe bano bantu banga inka n'igihugu. Kino kiraro si bakibonye ari gito. Ke kiri gufata naye ndi kugira ngo kiraro ugifate neza. Bari kugahuha. Kubona bantu ho mana agafusha rukara. Isa. Ni iki urimo kunywa? Ni iki kiri muri icyo kirahure? Kino kirahure. Harimo iki? Nje kubera ko umuhogo wanje wari rwasaraye na amazi gashushe narasutsemo ariko navuze ndi bagasutsemo gashushe caturika urabwira ngo bayashyiremo akonje ntabwo nzongera kunywa inzoga ntamenye umuntu uje kwibabona umuntu jabamba babaza n'umutima wanje
Amana wa mazimisi rafuwa ngo. Papa wangi. But isani bo. Bamba magare. Isani yu boji. Mm-hmm. Lukumba. Bura ambashe ya guwangi ngamu girukunu. Bishinka ya mpaji. Wasa kugatemba gara. Areka varaisha majamaroti. Nibyaba kene yoboko. Isa waba wibuka ikibazo nakubajije? Yego. Nakubajije ngo iki? Wambaje ngo iki ni igiki? Sikumbajije. Oye wa isu nsubiza iki? Akugamara mataratara kararemeye. Na maso gari garemere wagira garakoraga. Egoko. Yambara, yambara. Sewa yamba, yambara. Ako gararemi, yahuko gamani. Kano maso ni gatajaja garare ya wachane kujira kagiri mbara. Ambara isa, ambara. Iku papa wanje. Ambara rinete njini. Uwuni ngumazichi wazo chanje, dee kujisubizi. Rebi yunutuma gutinda mokubela. Ako kanu njene jireje koga shira tukakori chigani. Ilo then, tukaza kuku. Ukaza gukomeza nyuma y'ikiganiro agana amazi n'ukumucagira ngo gaguruke ninyo ni cyahano tasanza ni rubuzimwe bufuyiri ahiki aho akuko bazamarire mwaje mu mba hafi mu kagira ingamo abashipesho zarangufasha karahure ndumva none ubu nta kintu kirimo cyangwa kiracyarimo okay oh hari hari miki Gara amazi kumweru derenge kwa rukugira ngo inyoni itagurukira bari abantu banginga papa wanje urukumva njewe ndabizi inshuti zigukundaga ni nyinshi uziko bakwangaga bandes mumbabarire mumfatire za babara abantu bangaga papa wanje Panza kufasha abantu gucana yo ngo gwigaburiraga impfubyi n'abafakazi ko bashaka kuyishana mu bafate boka. Warakaye. Ese isa ko mbona wagira ngo itama ry'ibumoso ryabyimbye hari iryinyo urwaye, urwaye iryinyo. Nuko naenda ndyamye uruhande rumwe bugaca meze guca. Niyo mpamvu wabyimbyeze uruhande rw'ibumoso ndi kureba abantu baje banga abandi oya ndavuga hari ikibazo ufite hari hari iryinyo warwa rya kugira abantu baje bakwanga warwa iryinyo yisa rekata umeze neza ikigo gifite ibibazo imana yemye makanyone kitwa gasaruko no nabyuka mu museso mu ruturuturu ndakuvuga mbesaruko byukabya Pesa. Isa, wavuze ngo nazongera nkwama yoga ariko ngiye ndabona umeze nk'umuntu kabisa. Ego ko gitari cy'amahanga. Ego ko gitari cy'amahanga. Suza ku barundi, hari abarundi bagukunda sha, benshi. Dagapu sharu karangu kunda vjadange. Ya man. Wanduti ya bandi bademu. Chaka umbere madamu. Orara. Abanzi bacu. Tiba tkumviraga ibyo tuvugaga. Abantu bose batwangira ibyo izadukure papa cy'umuntu mwangagaraka ko itwa na romene sharaga tembangwa yabugana hanyuma rero cyane yagarutse twe turimo guserebura abantu bari bagukumbe bashaka no kukuvugisha hanyuma n'umuntu wari watwece no baramufashe yisa ariko hari abantu bari bavuze ko cyane ngo ari twe twayikuriyeho niki wababwira ngo ntwe yala subhanallah Jewe mbonaga abantu bafite ubwenge mbonaga ari benshi
banaga imana yaremye abantu benshi pe kumva papa wanje papa wanje njewe turi kujana ino modoka yawe duparika gano kabona bari gushira mama ibintu miscut rukumva si papa wanje kubonaga nahantu ntuye kumana bari kumbwira ngo icano zawe barazibye kababwira nti ariko abantu banga papa wanje banga inka n'igihugu iko harabavuze ko ngo twari ngo cano nitwe twari twayikuriye oya ngo twarayigurishije niki wababwira se papa wanje barakwanga gaca sumuranchinkuzi gwari chatavuka yo ngiye mu kiganiro nakoze navuze ko abantu bose banyangaga bakora ibintu byo kwangiza izina ryanjye bose navuze ko mbafata nk'ibyondi ibyondi urabizi isa igo ni igikoko giteraga makiki karurira mu rusasa mu bifukopfukopfu ngo iki icyondi icyondi amakarita sura yazi igo cyangwa icyo ni icyondi cyo mu nkoko igo icyondi cyo mu nkoko kiba kimeze gute icyondi cyo mu nkoko ni inkoko ibanaga n'izindi pe ibisake bikazi shonda byamara kuzishonda urikumva noneho cacondi kikaja gutera amagi mu gitari ni hehe ubwo n'umuntu aragatora gura kagajana ni impande y'abantu baca mu gitari ni mu gisabo niyo kemaze kuri tera kirakokoza papa wanje icyo nicyo cyondi hanyuma icyondi mu makarita ni iki ni ikarita itajibagwa itajya ibagwa ikarita itabagwaga itabagwaga n'umunota nagumye ebana abantu bose birirwa basebya izina ryanjye mbisubiremo birirwa bavuga ibibi gusa mujye mubabona nk'ibyondi mubareke kabisa ntabwo tuzongera gusubiza ibyondi bashatse kutwibikira imbehe ariko ubu ngubu byabananiye kubera imana ala subhana wa taala nje nkundaga abasilamu n'abantu bajaga mu butayu yego abatampela urikumva n'abareshiretseni cyaci naba abareshiretseni cyaci aba abareshiretseni cyaci abo ngo baba bameze gute ni abantu bubahaga imana amategeko gago abantu babeshaga ntabwo babumvaga wowe uri umuki rero turi muri shiritini cyaci uri muri shiritini cyaci nk'abantu mutamba uri turi muri shiritini cyaci nk'abantu mutamba uri turi muri shiritini cyaci nk'abantu mutamba nguri muri shiritini cyaci nk'abantu mutamba nguri umuki muri shiritini cyaci nk'abantu mutamba si bo potaje ubuco usengera he bareshire mu barestireke nshashe hehe watampera hehe kudini ryubahirizaga ubwoko bw'imana hehe mukaye karere hehe mu gace kajaja mu ijuru hehe nyine mu bantu bataje bakundana n'abantu bakundaga isi n'ibiriho ubwo rero uratsinzwe ibintu urimo kuvuga ntabwo bihura mu karere kacu wasinze oya ndi mutaraga ikiganiro duhita tugifungira aha wavuze ngo amayaga ngo yaretse ariko ngiye urimo uransubiza ibintu bitajyanye n'ibyo ndimo kukubaza bigatuma nkeka ko ushobora kuba washyizemo agacupa mbe nkuretse se ndi mutaraga usengera he se nsengera idini ryanjye ni mu ba resitora kene cyaci hehe akahe gace ka Nyabihu hehe nyine paruwasi cyangwa bino bivuga ngo kurusengerana hehe mu kahe gace paruwasi yanjye ibaga kuri muzingo nonese ko uhise ujya muri paruwasi resitoresheni cyaci se bagira paruwasi paruwasi ze ni iki ni urusengero runini paruwasi paruwasi urusengero ruzicurizamo abantu bakoraga ibintu bitandukanye n'ibyacu paruwasi cyane paruwasi ni he ni ku mutima gwanjye uneze kubihinduye rukavusha rukara kubihinduye akata
waratoye watoye nasanze nyakubahwa perezida w'igihugu cyacu cy'u Rwanda uzekijyana ari guca oya yari ameze guca ndi kumva ni iki kintu wahise ukora ba bantu bakwangaga ni bo bashaka bamwegera abantu batagira urukundo mbonaga bamwigeretseho oya humura nta bantu banyaga baba bari kumwe nawe humura komeza utwibwirire naratendeho n'abadepite nyine watoye gute ko na wino mbona nyakubaha wacu dore kubera guca ko nta wino mbona nyine gukoza muri wino cyangwa ntabwo watoye ya la bilala mi subhana watar naragutoye neza isa ntabwo watoye ndagafusha ruka ndagafusha ndimo ndabona urimo kubeshya wino se iri ariko nenda tora byose bimeze gutya bimeze gutya ariko ntabwo watoye si byo kiganza canje wagira gikamaga imbogoda ndashaka kutubwira impamvu utatoye niba warifashe isa niboye waratoye se isa waratoye erega wavuze ngo waratoye ariko nabuze wino wino se yarasibanganye abataje none ntabwo bazi ibyabaye ariko gumunsi habaye ibitangaza ni wowe mubyeyi mwiza tengamana papa wanje naratoye pe ntuse ko wino ntarimo kuyibona byagenze gute aho dure ni igihe kirekire ari gushira iminsi ese ubundi nyuma isa ni iki nakaye kandi kazi ukora mu rugo iwawe katari nako nta ni akahe kazi ukora iwawe muri Nyabihu ukora iki umuntu akubaje ngo ukora iki wamubwira ko ukora iki muri Nyabihu njewe usibe kubabwira ko ikintu nkoraga nje kintu mbabwiraga no kubabwira mwebwe muje muhora mutegereje inshuti zanje nigo umunsi nzabona ko munkundaga ubwo si ibyo bintu bihuriye hehe n'ikibazo nari nkubajije ikibazo urakibuka reka ucumve nakubajije ngo iki wambwiye ngo muri Nyabihu kubajije wabayo ukoraga iki yego ukora iki Nyabihu ukora iki inka naragiraga ntibashishe ndakubajije icyo ukora ubu ngubu ukora akahe kazi muri Nyabihu niba nta n'akazi ufite uvuge ngo nta kazi mfite kugira ngo abantu banamenye ko isa niboye nta kazi afite niba ari abamuha akazi bakamuhe nyine niyo mpamvu ndimo kukubaza ubundi ukora iki kugira ngo kuko nk'ubu ngubu ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko isa niboye azi gucoma ku rwego rutabaho isa niboye azi kotsa ihene gucoma ihene bro mu buryo butaba ku buryo umuntu wese uriye ku nyama isa niboye Bravo ahita kubwira ati ntabwo ibi bibaho niyo mpamvu ndimo kubaza ngo ukora iki kugira ngo numve niba hari abantu baguha akazi i Kigali isa niba azi gucoma bitabaho bitabaye inyama yayo kuva isa niba yagucomeye nta wundi mucoma warya inyama ye kabisa njewe samadavu hari business twashinze zigenda zibomba ariko ubu nyine niyo mpamvu ndimo kubaza ngo ukora iki Nyabihu ukora kahe kazi nyine ubayeho gute urya gute uha Nyabihu nje nari nzi ko nzakaminka ngasikamira abanyarwanda bakanywa ku mati gwange yanguriye juste hanyuma none ubu barayishe ndikumva papa barayishe ukiraho ndabizi ko bayishe sibyo se ntiwabimbwe nitwakoze n'ibiganiro tubivuga wowe ukora iki Nyabihu uyu munsi utunzwe n'iki umuntu akabaje ngo niki kigutunze muri Nyabihu wamubwira ko ukora iki kugira ngo ubeho ntabwo nagira inzara mfite gwange ngagira papa wanje yagwe TV cyo ngagira n'izindi nshuti zanje nje nyabu nta kintu koraga iyo rero nzakora banzi ko mbikora baraka muri make nta kazi ufite
kandi ufite ubumenyi bwo gucoma sibyo gice okay hanyuma iki kiganiro ndashaka ko tukubonera akazi ndashaka ko tugushakira akazi ukagize ugakora akazi urabyumva umujyi wa Kigali ugakora ibiraka ukajya gucomera abantu kongera ukisubirira Nyabihu urabyumva ukajya gukurikirana iby'umuryango wawe sibyo wabo nibindi biraka ukaza ukabikora uri tayari abantu bakwangaga nanje banyanze nivukiragira hijya ndakubaje ngo uri tayari umva turimo business we urebe turimo turavuga business turi serie uri murazana blague zawe na ya mikino yawe oya turimo turavuga business none se ugumuntu yago hakazi ko kumucomera abone utari serie nyine kandi arimo kureba ikigano avuga ati ejo cyangwa ejo umuntu mfite abantu mfite aga private party ndashaka gucoma ndashaka mucomo dukorera utuzingaro ugira gute isa n'umuhanga muri ibyo bintu ndagira ngo mbari recommending uyu mugabo abantu mukunda kotsa hano mu mujyi wa Kigali niba mufite ikiraka A1 umunsi wose ubu ngubu ndajya mbabwire nibiciro bye mutagira ubu ngubu umunsi wose kugira ngo aza gucomere byibuze ndifuza ko tumutangirira ku madorari 100 kuza urabyumva agafata ihene yawe kabisa kayikinja ariyo ubyita kugira gute kwisomera idua niba arebyiri niba ibiyirimo bikayivamo kugira abayijyaga nushaka ngira ngo ubufite ihene zirengazingaje kubera ko twe turi abantu bakundaga imana n'abayitunga urabyumva so isa n'umuhanga mu gucoma reka tumutangirire ku bihumbi byibuze 100 by'amanyarwanda cyangwa ku madorari 100 hanyuma niba ushaka kumwirirwana azakora ikiraka azakora akazi kuko acoma neza sana isa zigucoma azi gucoma nibigwangazi gucoma pe inyama isa yokeje nta sha umva ndababwiye imyaka ya 10 na 20 amaze acoma A1 experience afite iteye ubwoba ku buryo isa niwe waje aducomera ihene hano A1 ariko abantu bose bayiriyeho baravuze bati A1 isa zigucu azigu ni mucoma wa nyawe kabisa cyane shira go bure bana marigana na mayonnaise ariko twe dushaka kumuhera kuri ayo mafaranga wo kavuga uti no za amadorari 200 ibihumbi 300 na miliyoni nago twayanga tubwo ndashaka ko ubuzima bwa Isa bwongera gusubira ku murongo ndashaka ko ubuzima bwa Isa bwongera gusubira ku murongo na wakongera gakorera ku mafaranga yakongera kwirangaraho noneho tuzamureka tumuretse niyongera kwirangaraho kuko rwose baranyangaga nako tutagize murabizi ko nako tutagize abantu uranye nabo baranyangaga banyiki uyu mwanya twinjiyemo ndashaka wo tubwire akazi wowe wumva washobora kurusha akandi kazi kose uvuga uti ngiyewe nakora akazi karenze kamwe ariko aka kamwe konyi nakangaka niko nakora neza kurusha akandi nake kazi na uzi uri shua uzi neza ko ushobora gukora neza cyane nibyo akazi keza nakora kurusha akandi kose papa nje sikumbwiye yego nakahe hano mugo turi mu gihe cyo turimo turagushakira akazi sinzi niba urimo kubyumva so nakahe kazi wakora neza ko ushaka kuvuga uti ngiye wakazi ko gutwara imodoka nabikora neza akazi ko gucuruza amakara nagakora akazi ko gucuruza iki nabikora akazi ko gucoma nagakora neza akazi ko gucuruza inkoko cyangwa gucuruza ibiki nabikora ariko ukavuga uti akazi ko gucoma cyangwa akazi ko kugira gutya niko nakora neza cyane kurusha utwo tundi pe nakahe kazi rero wakora neza akazi nakora neza wanene waneza nakahe ndagafusha rukora kuva dibo wadete kuva ndi mu magaraganje neza zungu ndi gutunganiko abantu ma ndi kumwe nawe ni benshi bafite ubwenge akazi nashobora nakubucuruzi wowe ubucuruzi nubwo ntize wowe ubucuruzi nabwiye ngo ubitekerezeho neza n'ukinisha amahirwe aragucika nabwiye ngo ubitekerezeho neza akazi wakora neza akahe kazi k'ubucuruzi wowe uravuga kutize urabizi kutanize
urimo urashaka kujya mu bucuruzi twakoze business zirenge nye zihomba mu bucuruzi twagushingiye restaurant yarahombye twagushingiye akabari karahombye twaguha amafaranga ngo uguri nko gucuruza inkoko amafaranga wese ibyo yakorura urabizi twaguha amafaranga ngo uje kubimusanze ushinge boutique ibyo yakoreye urabizi dukora ubuhe bucuruzi nabwe ngo nabwe ngo niba utasinze kandi nakomeje kuvuga ngo icyo uvuga ngo uri muzima ariko ibibazo ndimo kubaza naga ari byo urimo gusubiza nakahe kazi washobora gukora neza inka zanje barazishe ngahumva ibyo bintu utanye kuzana ntaho bihuriye n'ibibazo twakubajije yego nakahe kazi ushobora gukora neza mu mutima gwanje n'ubwenge bwanje no kubanza inzira zanje zose nzacamo njuti zanje ngazishimira akubanza warasaza ariko ntitwabimenye ikibazo nakubajije wacyumvise wasubije ikibazo nakubajije ibyo gushimira inshuti bije gute nakubajije ngo nakahe kazi ushobora gukora urashaka kazi urashaka kazi cyangwa nakazi ushaka gukora muri hoteli akira bazungu okay ugakora iki muri hoteli wakora iki wakora nk'ikazi kasasha ndabwira ukuntu ibintu bimeze ukuntu ibintu ari wane kabwira ikintu ufite umuco wababwira mu ruhe rurimi ko uvuga ikinyarwanda cyo hari urundi rimuzira rutari ikinyarwanda uruhe kabwira ndagapfusha rukara ibyo ni ikinyarwanda ubwo si uvuze abazungu abazungu babaganiriza mu ruhe rurimi bimeze gute ku mutima gwanyu ntago baba babyumva kuko ururimi rw'ikinyarwanda ntarwo bazi bavuga icyongereza icyongereza surakize kabwira nta namazi banyweye nyine icyongereza urakize urakize ngasuhuza abantu mu cyongereza gusuhuza abantu byonyine twagiye isari boy baramwanga wagira ngo nico kiraho bambukiraga bagiye guha wasinze ikiganiro reka tugihagarike ndakubwiye ngo suhuza abantu mu cyongereza uhise uvuga ibindi bintu bitandukanye nibyo nari nkubwiye suhuza abantu mu cyongereza nibyo warutubwiye nibyo ngo basuhuze mu cyongereza abataje none ntabwo bazi byabe ikiganiro tugiye kugihagarika ikiganiro tugiye ariko gomonse habaye ibitanga tugiye kugihagarika kandi nukomeza gusindira mu kiganiro abantu barimo barabibona kurimo gusinda ndimo ndakubaza ibibazo ntusubize ibyo nkubajije ntuse ubwo ntiwasinze imana imanzi yaravutse na Jeannette ariho barangije baravata ngo bazakujya kandi ibyo bintu wigira mu minsi iri imbere ni inkurekura ntabwo uzongera kubyigira kandi ubuzi ko kuri kamera hano ibyo wigira ntabwo ngiye ntabwo ibyo byankanga umunsi iri imbere ninkurekura mba nkurabura ubwo kandi n'abantu barimo kureba kino kiganiro baba babibona ko ugoye kumva baba barimo kubibona baba babibona ko ntako ntagize ndimo ndakubaza ibibazo ndimo ndagushakira akazi ubyibuke ntago ndimo kukubaza ibibazo bijyanye n'inyungu zanjye ubyibuke inyungu zanjye ndimo ndakubaza ibibazo byo kugushakira akazi ariko urimo urazana indirimbo urimo urazana ibiki ubwo se uri mu biki iyo mikino urimo gukina ni imikino nyabaki nakubajije ngo nakahe kazi wakora neza uravuga ngo wakora muri hoteli rwose muri hoteli waba uvugana n'abantu uti ntamvugana n'abazungu abazungu wabavugisha iki nakubwiye ngo akazi wakora neza nake akazi ukoresheje amaboko yawe wowe nakahe sasha ndabaha bureba na marigarine rwose umuntu bokereze ingoko umuntu asobanukiwe icyo ushatse kuvuga sobanura neza akazi wakora n'amaboko ke bokereze ingoko amafi urukumba papa wanjye ubwo ni ukuba mucoma akazi ko gucoma cyangwa se kotsa sibyo yego okay wabikora neza uriyizeye ko wabikora neza cyane uriyizeye ko wabikora neza ndimo wane okay aho ni fresh ubwo rero abantu mwese mutanga akazi abantu mwese mutanga akazi by'umwihariko akazi ko gucoma isa I can recommend you this guy azi gucoma kabisa azi gucoma nababwiye ngo mureke tumuhere ku madorari ijana byibuze niba yaje kugucomera nawe yishima avuga ati ntahanyu dufaranga dufatika kuko azageza kore then asubire Nyabihu wenda turebe ko twakongera kurwaza rwaza tukabona business ifatika nyine ya
ya muzamura isariki ibintu by'amayogo ugomba kubigabanyaho thinking ntabwo nagufatanye n'abara abantu bakwangaga abantu bakwangaga bafite umuco mubi n'umutima mubi okay twebwe ikiganiro kirasoje sibyo reka turebe niba hari abantu bari buze kuboneka baguhakaze hano kuri Yago TV show sibyo isazi gucoma ushobora kuburi Musanze uri Rubavu uri hehe ushaka umuntu gucomera neza wadukontakta watuvugisha tukamukohereza kaza kabisa abikora ruzungu sana ukamwishyura akongera kwikomereza isa yella hagira abantu baboneka bagomba kuguha kazi urabyumva ariko tugomba gushyira nimero yawe ku muntu wifuza guha ikiraka isa turaza gushyiraho nimero ye kuri kino kiganiro muze kuyikuraho ariko kandi ntumuhamagare juste ngo kumubwira ngo umuhakazi umuhakazi turebe ko ubuzima nawe butangira gufatika kuko murabizi aho twamusanze uyu munsi ro twifuza ko nanone yongera gusubira ku murongo akagira akantu runaka akora kamwinjiriza amafaranga niyo yaba ari make kuko ni umuhanga mu gucoma ariko nta kazi afite nta n'ikintu arimo gukora nyabiwe so uyu munsi tumuhaye ibiraka niyo yatangira kubiraka cyangwa kwaba bavuga utereka musinyishe amasezerano ajya akora mu kabari kanje acome nzajya ku kwezi muhemba ya mafaranga nabyo dushobora kubivugana ariko akagira ikintu ajyana ku ajyana mu rugo so turasoje ikiganiro isa wakoze cyane imana iguhe umugisha reka twe dukomeze celebration yuko channel yagarutse ubundi ubu ngubu dusoze ikiganiro nibwo wadukubitira wenda bataje none nakabari wanshingiye wahereje abantu ibihumbi ijana kugira baze bariremo aho kugira baze bariremo barandebye bati wanyogowe uzoga mu bizima ndabwira amazi ni imana igaremaga nyego murukumbira nzoga mu mazi mabi isa none hisanzura uvuga ibintu byose ushaka abo bantu bakwanga bose bavugaho kugira ngo uruhuke vuga ni biki bagukoreye isanzura umwanya ni wawe tugushakirana kazi wacu mwakara karere nanugu munsi harimo abakecuru bacambara inkweto ntabirenga ibirenge byabona izo nkweto yego cenda business kumbopo nagwenga isanzure naguhaye umwanya ha handi nakucaga mu ijambo undashaka kuvuga ibintu byose wumva ushaka ubakaraga ibihumbi ijana umpiereza amafaranga mu 50 nanje nkuremo inkweto ni myenda kandi myenda z'ibihumbi 50 ni myenda myiza pe urazambara gukungwa liwe diti tugafushirukira ariko nta muco nshinga kabari nshinga icokeza kumva umunyarwaraje arambashe ngo isa ni bo ngo iranore sigurisha angahe ni 700 ndukumva kabunda yimukarazi akugira inkwe akabaragiye ayibajije undi muntu ngasanga yahoze hano turicaranye ngasanga yanzugambaje ndayifite aho musanze ni yari kumwe urukumva kumva papa muri covid njewe niho natangiye gucuruza bazana abasinzi batigeze bapimwa covid barazibasangana ko banga inga n'igihugu umuntu unywa inzoga wowe rero aho umuntu burimo burira aho iminota igeze wowe ugiye gukomeza ubabwire n'ujya gusoza urahita ubabwira nimero yawe ya mobile money sibyo abantu bifuza kuguha iki akazi baguha akazi abantu bifuza guha ibiraka baguha ibiraka bashimire cyane mwakoze cyane mukomeze mudushyigikire iyi ni Yago TV show hasta la vista isareka komeza bambwirire ibyo yifuza kubabwira hanyuma anababwire nimero ya telefone one love iza komeza ubabwire nyine babwire ibyo ushaka kubabwira agafusha rukara nibagirwa kubabwira nimero yawe ubwo harahita hashya Chutiza tuye mu burengerazuba kandi namwe waje muturi burasiraza bwayo ndagepfuke akantu banga igihugu bakanga n'inshuti zabo banga inka n'igihugu oh bo ariko njutiye ihene zacu turazikonaga izindi tukazitereka zikazana urwanywa nk'urwasa
nkugwandera ibirawi ndagafusha rukari nimero zanje ni 079 194 51 umutima gwacu nta bugome buja bubamo usibye abantu banganaga kuko batazi imirongo zo mu bibiliya kandi Imana iravuga ngo umuntu uzi umurongo wo muri bibiliya